Ya, nshuti bakunzi ba Mr. Joinder, mumeze mute? Mutubabare kuba twari twibeshyeho gatoya ndetse tukaba tugiye kubageza amakuru mu buryo tutari dusanzwe tubageza amakuru. Ni mu gihe kandi amasaha yabashije kuducika, ariko amakuru tugiye kubazanira nonaha nayo mu gihugu cyo hanze ndetse mu mpande zose z'isi. Nk'uko rero dusanzwe tubageza amakuru kuri Mr. Joinder TV, cya kimwe nk'uko usanzwe uyabagezaho nawe ari Mr. Joinder. Basha gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, utibagiye gukanda kuri ka kazogera kugira ngo tugendane cyane kwa cyane. Ni wa mwana wanyu umusamariyano utarasama mu cya inarilai. Mu makuru tugiye kubagezaho nayo yo mu perezida wa Uganda ndetse na perezida Tshisekedi Tshilombo ukomeje kugenda ukora impinduka nyinshi cyane amateka ndenga kamere ndetse kugeza na Lisa bakaba bari guhigana butware. Ni mu gihe kandi Yoweri Museveni yavuze ko perezida Tshisekedi afite amahano menshi cyane ndetse n'amakosa menshi cyane atigeze abaho, ariko ibi byose perezida Tshisekedi akaba agenda byirengagiza. Ni mu gihe Yoweri Museveni kandi nawe yakomeje kujya yifatanya na General Muhoozi bakavuga ko bagiye gutanga umutekano mu gace ka Bunagana, bikaba ngombwa ko haboneka umutekano usesuye. Kandi ni mu gihe bagiye gufasha M23 bakabasha kuba basubira mu buzima busanzwe ndetse n'abasanzwe bahohoterwa n'igisirikare cya FARDC ukazihwendo na Red Tabara, aba bose bakaba bafatirwa imyanzuro rikomeye cyane. Nshuti bakunzi ba Mr. Joinder TV, ntabwo twavuze ko tuzigera tubatererana, ahubwo tuzaduhorana buri saha n'umunota ndetse tubashe kuba twagendana cyane kwa cyane. Ni wa mwana wanyu ndetse usanzwe ubagezaho amakuru meza cyane yizewe. Reka tubashe kugana ku musozi wa Kicanga ndetse na za Kirorirwe na za Rumangabo, aho tuno duce twagiye dufatwa na M23 ndetse ari ibintu bigoranye cyane ndetse kugezana n'izi saha ibintu bikaba biri kugenda biba ikibazo. Reka tubashe kunyuzamo agace ko kwamamaza ahasigaye ubundi tubageze aha yandi makuru. Ni mu gihe ubu kugeza kuri izi saha umuntu wese waba ashaka gukina filime komedi ndetse hari umunyamakuru w'inararibonye ndetse ufite experience mu kuvuga itangazamakuru yaza tukaba twamurangira akazi byihuse ndetse ukaba watwandikira kuri email 1500@gmail.com ndetse ibingibi byose ukaba wabikurikiza kugira ngo tubashe kuba twagendana buri saha n'umunota cyangwa se uko bwije n'uko bukeye. Reka tubashe kuba twababwira yuko aka gace kwa karako kwamamaza ndetse no gushaka abakenewe ndetse bafite impano ndenga kamere. Reka tubagezeho amakuru meza cyane yizewe ndetse aya makuru akaba agiye guhera mu mujyi wa Goma. Ni mu gihe kandi Joseph Kabila mu magambo yaje gutangaza mu irangururajwi ni uko yaje kuvuga ko abaturage bari kugenda bahohoterwa cyane cyane abasanzwe bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Njye nababwiye ko mu itangazamakuru ryanjye ryose tuzajya turi bibagereza ku gihe, kandi akaba ari itangazamakuru ryiza cyane ryizewe kandi rifite experience ryiza cyane ryizewe. Reka tubashe kuba twababwira ko noneho ibintu bikomeje kugenda bihindura amateka. Ni mu gihe mu makuru tubashe kubageza mu kanya twababwiye ko kuva itariki 19 perezida Tshisekedi uyu mutwe ko adashaka kuba uri mu gihugu cya Congo asigaye bwacya ariyamamaza, hasigaye ubundi amatora yakagenda neza. Kandi ibingibi byose biri kugenda bitangazwa hirya no hino bitarafatirwa igisubizo cyizewe. Reka tubashe kuba twagana kuri uyu mugabo Kanzenze, uyu nguyu akaba ari umusirikari wa M23, akaba ari kugenda avuga ko ibintu bimaze kuba ikibazo mu baturage, aho abaturage bari kugenda imiborogo ari yose agahinda ishavu, gufatwa ku ngufu abagabo bareba n'abana bakiri batoya b'abakobwa, bakaba bari kugenda bahohoterwa mu buryo bukomeye cyane. Njye nababwiye yuko buri kimwe cyose cyangwa se buri agashya kose kabonetse tuzajya tukabagerezaho ku gihe, kimwe nk'uko aya makuru yose tuba twabagejejeho aba yizewe.
ni mu gihe rero ibi bintu bikomeje kugenda bihindura amateka ndetse mu gace ka Bukavu ndetse bikaba biri kuvugwa ko muri aka gace ka Bukavu ibikorwa remezo uyu mutwe wa M wari warabashije kumurikira abaturage b'inzira karengane byabashijwe kuba byari bigiye gutegwa ahasigaye igitero cyari kigiye kubikora bakabasha kuba bagisubiza inyuma byihuse cyane. Mu makuru yandi tugiye kubagezaho nuko Joe Biden uyu ngo akaba ari perezida wa Amerika ndetse afatanyije na Emmanuel Macron wo mu gace ka Bufaransa ndetse hakaba yaje kugirana n'ibiganiro bikomeye cyane ko bagomba guhagarika inkunga yose yaturukaga muri ibi bihugu ndetse no mu gihugu cy'Ubushinwa bashaka kujya guha perezida Tshisekedi ngo bagomba kubihagarika bitewe n'uko izi mbaraga zose ziri kugenda zigaragarira mu bihugu bimwe na bimwe bitandukanye bakazitiza perezida Tshisekedi aribyo biri gutuma ndetse akabasha kongera amakosa menshi cyane. Ni mu gihe kandi M23 igiye guhabwa inkunga y'indege ikomeye cyane iri mu bwoko bwa Sukhoi AI-25 ndetse na MI-25 ni mu bwoko bukomeye cyane. Namwe murabyumva ko ari ibintu biba ari agaterera nzamba. Nabwo twabageza mu makuru twirengagize ibibazo byose biri kugenda biba ndetse bikaba biri gutegwa n'umuntu umwe uyu nguyu na wundi ni perezida Tshisekedi Tshilombo Antoine Félicien ndetse akaba afatanyije na Jean Pierre Bemba ubwo baherukaga mu gihugu cy'Ubufaransa bagiye kuzana abacancuro bakabatereka hafi yo mu gace kabonagana hasigaye bikaza kuba ikibazo gikomeye cyane. Reka tubashe kunyarukira i Burusiya ndetse ubwo Putin nawe akomeje kugenda ahoshoroza intambara nkeya mu gihugu cya Ukraine ndetse akaba avuga ko kuba ibi ngibi byose biri kugenda biba ndetse n'ibikorwa nabyo bikagenda byubahirizwa hari nayo mpamvu biri kuvuga ko perezida Putin afite ubugome ndengakamere ariko we akagaragaza ko nta bugome buhari. Mu yandi makuru yaje gusohoka mu gihugu cya Tanzania nuko uyu muperezida Salimia uyu nguyu hakaba asanzwe avuga ko byanze bikunze ngo asaba gufasha igihugu cya Congo kitabasha kuba cyava mu yobera bukomeye cyane bw'ubugome ndengakamere asigaye ubundi bikaza kuba ikibazo gikomeye cyane baramutse babavanyemo amakuru meza cyane ndetse bakabasha kuba banafashwa mu buryo bwiza cyane bwizewe. Nshuti bakunzi ba Mr. Joy Ndasori kuba nari nibeshye ho gatoya munyihanganire kuba nari mbashije kujishwaho gatoya reka amakuru yacu tubashe kuba twayasoreza hano ndi kimwe nkuko twababwiye ko nawe ndubageza amakuru ari Mr. Joy Nda ndetse tukaba turi bwabageza yandi mukanya. Murakoze cyane, ciao ciao.